Nta mureyo wemera Imana, nta mureyo wemera Imana. Urashoboye. Ndashoboye iki? Uri kumbaza iki? Mbese ubwo uri mu biki? Ndi kuririmba "Nta mureyo wemera Imana". Kandi ari ikipe y'Imana. Ikipe y'Imana hehe? Ejo bundi ko biraye mu mihanda ku wa gatandatu? Simuzi ibyo APR bayikoreye? Ni ibisanzwe. Bakayitsinda ibitego 2-1 mukishima. Tutishimye. Ku cyumweru mwe byagenze bite? Nese kunganya ni nko gutsindwa? Kunganya ni nko gutsindwa se? None amanota 3 ntayo mwari mushaka? Ibi birarutanwa aho gucura ubusa wacura rimwe. Ni icya mbere, reka nkwereke. Gutsinda no gutsindwa byose ni kimwe, biranga. Gute? Uri kumva? Gutsindwa no gutsinda byose bibaho, no kunganya byose bibaho, ariko tsindwa mu Mbese gihe aho cya kugira nyacyo. ngo Tsindwa mu gihe cya oya, nyacyo. Reka mubwire nyine nawe wahitamo iki? Ari ukuvuga ngo tsindwa ucure ubusa cyangwa se unganya ucure rimwe, wahitamo Uzi, reka iki? nkwereke, ndi kuri finale, uri kumva? Nakina n'agatwe kakavaho, ariko amanota 3 nkayacyura, cyangwa se nzi ko hari uwo duhanganiye igikombe tunganya amanota, aho ngomba gukora ku buryo amanota 3 ngomba kuyacyura. Ako. Kandi Wikwijijisha. nzi ko nanone, uri kumva, hari umuntu duhanganiye igikombe andusha amanota 2, akaramuka atsinzwe nkabibona ko yanatsinzwe, ahubwo ndakina nyuma ye. Ngomba gukora n'umutima gugakora, wenda gugahagarara mu kibuga. Aha. Mwana, abantu ni si ubugari baba bariye koko, abariye. Ubugari se? Ubugari abandi bajya. Baje barajya n'utuboga basi, ibyo bugari bwonyine k'ubuhirimangisho. Nawe barakomeye. Aha naho bari amabuye wa mugari. Ah, oya, ariko nyine mbese Tekereza umuntu ariko. utajya ibyo abonye. Banganyije. Ako nawe niba bajya ubugari bagatsinda bakanganya, abandi bakarya ubugari n'utuboga bagatsindwa. Erega nyine gutsindwa ndabizi ko bibaho. Nese kunganya byo ntabibaho? No kunganya bibaho. None. Ariko rero yari amanota niyo yari yakeneye. Abandi nayo bari baka. Bari bayakeneye, reka twumve ko bari bayakeneye, ariko ntabwo bari bayakeneye nk'ukuntu Rayon Noneho byarashima kuba baratsinzwe, byo barishimye. Ntabwo bishimye. None. Ariko umwanya baracyawufite kandi harimo n'ikinyuranyo. Baracyawufite ariko N'ikinyuranyo. iyo batsinda amanota yabo bwariyongera. Nyine n'ikinyuranyo ni kinini, nicyo kibazo. Iyo baza Kinyuranyo se? Iyo baza gutsinda bareyo, buriya urazi yaba ari Rayon Ariko yakinye igihe mbere. Kiracyahari. Nyine iyo aba ari Rayon yakinye mbere, uri kumva, ikaramuka inganye cyangwa se igatsinda, APR iri guhita mu gitondo bukeye bwaho, APR iragenda igatsinda agakipe irakenera k'ibitego nk'10. Aca amasaha yabaho yari yatsinda ikipe ibitego 10. Ndagaswingingi. Cyangwa uri kuyitiranya na Rayon itsindaga ibitego 9. Yabitsinze iyihe kipe? Ya yindi. Iyihe nyine? Wose urayiyobewe. Ntayo nzi. Byarakubabaje. Kuko ntabyo nzi. Byarakubabaje. Ibyambabaza bitambabaza, icyo nzi cyo Rayon ari amanota yari yakeneye. Yayabura yayabura yayabona, ni ku mutima. Ni ku mutima wese muzagumya gukenera imyaka ahantu bapfuye ko bwa Habyarimana mwe. Niyo yaba ari ku bwa Kayibanda. No ku Niyo bwa yaba ari ku bw'abami. No ku bwa Kayibanda yari ihari, ariko Nese ibikombe bivuze to kuyirega. Ni iby'imibi twaraga, ni ibikosi bino ngibi banyweragamo ibyayi, Bitinda ni bizaza. amatasi gusa. Bitinda bizaryoha. Ye baba we, si umwe wafanyere bishingiye kuki? I nayirazwe na sogokuru. Aha amureba wemera Imana. Ni kubizi nyine. Ako karirimbo iyo ndi kukumva mba ndi mu bicu. Mu bicu. Mba ndi gutitiza beba. Titizamo. Mwese koko. Kavunderezamo. Ngiye nk'ubu nubajije ikintu cyatumye ufana Rayon, wambwira ko ari iki? Ni ikihe? Cyangwa waravutse cyatumye ukaza urumva bari kuvuga Rayon, ikintu muri cyo ntitwara ibikombe, wenda ngo uvuge Ni ikipe. ngo ushingireho uvuga ngo Si ibikombe nibyo ngombwa. Ibyishimo Iyo ni by'abareba rero ikipe ishimisha abafana. Mbese nta Ariko kintu cyangana na ishimisha abafana uyu munsi bakamara umwaka batongeye kwishima, niko kabazo. Wayikize. Ejo bundi si hari derby ku itariki 2? Ibyishimo. Nzaba Oya, ntibiramba. Ibyishimo byayo bimeze nk'iby'isosi y'intuza y'intama. Intama? Ntabwo iryoha. Iraryoha, ariko intama nk'ubu uyitetse, warangiza kuyiteka yatuye yatuye, ugaterura Yatuye. Yahiye nyine, iri kotsa, iri kotsa, ukayiteruraho ugashyira ku isahani, warangiza agakwarura yahororombye, wagira imaze nk'iminsi 3 itagera ku mbabura cyangwa se ku Yafatanye. ziko. Iba yakonje, ariko yafatanye se nabi. N'ibinyama. Rero niko n'abareyo bimereye, gusa icyo nababwira cyo, Ariko nyine uko ntareba nese hari ikintu bidutwaye, nese gutsindwa kwayo nta byatuma atsinda, nese ko itsindwa nta tuyiguma hatswe ubuyangano. Ese wa mugani n'ubundi uko akabaye cwende katoga. Umunsi Ni wa guzaba mubabaro mwihorera muri Umunsi kibazo. guzaba. Ikibazo, baziyahura kugeza ryari? Ntako ruriya ari urukundo ruri special. Urukundo ko. Iriya nta n'umuntu ukunda epi. Nibyo. Nta n'umuntu ukunda epi ngo abigaragaze, hakoreye. Gute? Arabigaragaje. Erega niba ufana, reka kwirirwa uri kwatagura ngo ikipe Ikipe yacu nyine ukikwategura nyine. Iryo fana mu Akajya arangirira, ukaza uravuga kwikwatagura, kwikwatagura. Kinyabupfura. Kumva ibyane y'imyaka ihinga ikipe yacu. Iyi ngo nyine akumva uzi n'umwana Nta mwene mutafana waba rero. ukinamo. Hajya wamukinnyi bamwita nde wo muri Wowe mukinnyi urukumbaza iki? Hajya nindera igishweka nuhajya ni umuzamu cyane, ni umukinnyi. Ni umuganda. Ah, Ni umutoza. No haya. Ni umutoza nda yagize ute? Mfanaga abakinnyi benshi ngewe muri rero, nubwo mbaga ntazi amazina, ako nyamenyaga bari gukina. Yokoyo. Akudo k'umutima. Nakubwira iki rero, iraha rindimuka. Ako ntakibaye. Nta kibaye dukwiriye. Zarebe ko izamanuka. Kwirira ubugari butagira n'agasosi, ntacyo bubaye. Babumenyeye.